Umva, mufunge izi nzererezi, muzifunge, nimushake muzifungire munsi y'umuhanda cyangwa munsi y'ubutaka, kubera ko izi ngewe, umva, wapi, ntabwo byashoboka. Ibaze ahantu umuntu yategeraga amafaranga 500, 3000, 3000 ku hantu umuntu yishyuraga amafaranga 500. Maze rero muzi kwitwaza ngo esansi yaruriye. Ibyo bintu leta irabizi ko ahantu mwatwariraga 500 muri kuhatwarira 3000. Motari, mwabaye muti? Kuki mushaka ubukire cyangwa mushaka kwica Abanyarwanda? Murimo muranduza igihugu isura mbi. Kuba esansi yaruye ntabwo bivuga ko mugomba kujya mushaka guhenda abantu. Abakwaferi namwe rero muzi kwishyira hejuru. Namwe se izo mashini zanyu zinywa lisansi? Ya, izo mashini zanyu zinywa lisansi? Nta n'isoni. Umva, ngo ubu ibiciro byaruriye, ngo esansi yaruriye, ngo ubu kogosha ni 300. Iyo mashini yawe inywa lisansi wowe? Ubwo wakubaza wasobanura ukuntu iyo mashini yawe inywa lisansi? Nta n'isoni. Ubwo rero nyine sha, nta n'isoni. Abakire namwe rero mwumvishe ngo ibiciro byaruriye, murangije. Ariko uzi ko namwe ari ibintu nyine mba numva ubundi umunsi umwe perezida azabafatira ingamba, banza bahoba mwese, abahambiranye, abajugunye mu cyobo, ahantu bafungira, ahantu ku buryo mutazongera kuza kwica Abanyarwanda. Uzi ko mukabya? Wowe urakoresha umukozi ukamubwira ngo umva rero, ngo urakora, ngo umukozi ni 200, ngo ariko saa sita ngo ntabwo tumugaburira, ngo kubera ko nta byo kurya ngo bihari. Nta byo kurya ufite. Saa sita umukozi arangije akazi, arangije asanzwe uri kugaburira imbwa imigati n'inyama n'amafiriti. Kuki mudafite ubumuntu? Ni gute umuntu abona ibi byo agaburira imbwa, abona amafiriti agaburira imbwa n'inyama n'imigati, akabura ibiryo agaburira umukozi wamukoreye? Urumva bidateye agahinda n'isoni? Mwarangiza ngo marine, ngo marine ziba mu muhanda. Maze si ukuvuga ngo banyibye, ngo marine zakwibye se? Si wowe byose biturukaho? Birababaje, birababaje. Ariko reka mbabwize ukuri, ibyo bintu muri kwigira, ubundi leta ibyo bintu irabizi. Ibyo bintu tubajije perezida yatubwira ko abizi. Nta n'isoni rero. Ibiciro byaruriye, esansi yaruriye, abakwaferi nawe ngo ni 300. Esansi yuriye ku buryo ahantu watwarirwa umuntu 500 wamutwarira 3000. Nkaba ariko nkaba wenda yuriye esansi kuri wowe gusa. Guys, kanda subscribe nubwo bibabaje, nunashaka ubyihorere nyine, ubikore ubishaka, kuko birababaje.